situation as you see it, it has almost 2 meters of depth. Steel bars and concrete. Abanyarwanda 3 years. Private sector yacu irimo gutera imbere n'umuvuduko mwinshi cyane ku buryo dukeneye network yuko cyane cyane abantu bari mu domaine zitandukanye bakeneye kumenya ibyo abandi bakora. Icyo yerekana rero tugaragarije nuko hari ibintu byinshi biri hano hanze batazi. Icyo tugiye gukora rero ni ukugira ngo dufatanyije namwe n'izindi nzego zashobora kudufasha mu kumarketinga private sector kugira ngo tugere ku bantu bose bashobora kuba bifitiye akamaro kubimenya kugira ngo babikoreshe. Urugendo rwiza cyane rwadushimishije ni ukureba ukuntu twarushaho imikoranire myiza, tureba ukuntu twateza igihugu cyacu imbere abikorera. Yereka Polytechnique yatangiye hashize imyaka 2 yo gukora neza ibikoresho byayo babikuye hanze cyane cyane muri sosiyete bita De Lorenzo mu Butaliyani, ikigamije kugira ngo tugire abatekinisiye rwose bafite ubumenyi ariko cyane cyane bafite ubushobozi. Second building is a teaching hospital, but also the School of Medicine and Health Sciences with the two top floors, which would be apartment for doctors. Ibitaro bya kaminuza byo aba ari ibitaro bifite ibice bitatu. Igice cya mbere ni ibitaro mbese bisanzwe, ibitaro abanyeshuri bazakorerwamo ibyerekeye by'ubuvuzi, ibyo bita teaching hospital. Ibitaro bisi bizakira abanyarwanda bose ab'ingeri zose, ariko hakaba ibindi bitaro rero bine bya super speciality hospital. Tumaze gukora foundation y'amazu y'amabloke atatu, ni umushinga w'amabloke atatu. Buri bloke ikaba ifite ground plus 8 floors. Donc bloke ya mbere ni super speciality hospital. Super speciality izatanga services zidasanzwe ziboneka hano mu Rwanda, services abanyarwanda bagenda Nairobi, India, South Africa ushaka kuzizana izo services hano. Bloke ya kabiri ni general hospital, izaba nka teaching hospital, izafasha n'abanyeshuri baziga medicine kuzajya bitoza muri ibyo bitaro. Na bloke ya gatatu ikaba School of Medicine and Health Sciences. Mu bibazo bafite ibyinshi ni ibikeneye ubuvugizi kugira ngo inzego zitandukanye zibimenye, ariko usibye no kubimenya no kugira ngo dufatanye kugira ngo tubyigeho neza kugira ngo abafatanyabikorwa bose babifitemo uruhare cyangwa babifite mu nshingano babyumve kimwe, kugira abantu babyumvishe kimwe umushinga ubu wabo.